abantu bagiye zo ngubere bunini bakagira ngo hari wenda nyine ngo ntacyo nshoboye umva birebabaje basoza se ngushimira ko mara nyine umugabanya amasanga nagutse ushinguka uretse nze mpamagariza zariko umva nkwiyame muko uri kumva ndakwiyame urebye arabikora ariko nyine ni nkoko mbese inkoko yo ya mpereza ataraza gukora mutsaje nta nurukoma mbiba naba nkibonye akota nyine niyo mpamvu nakubwiraga sibyo umbabare rwose reke kubabaza zaza ushaka kuzamira umwana hano mu rugo ikindi kandi nange uri kubyumva kutaba nsize mbabaye rwose ubitekerezeho pe ariko uziko maze kubona ko ibyo mumaze iminsi mutekereza atari byo ngewe nigeze ntekereza ntago kuburiya mwana ari inkumi bivuze ko namugeza hano mu rugo akaba umugore wanjye urumva ikindi kandi burya gufasha babitandukanye no kurongora nishaka rero kumfata nkaho ari byo nshaka nese ubundi mako wibagiwe gahunda yacu cyangwa bacyari kubyigaho gahunda yawe ndayibuka pe ariko nakubwiye ko ngiye kubitekerezaho hari ubwo se nari bwakubwire ko wenda naba narafashe umwanzuro wo kuba nakurongora cyangwa nakurongora gabasi ibyo tubireke ndashaka ko uzamfata ukanjyana hahantu wambwiye hajya hasohokera abantu bagasangira ndashaka ko tuzavuye dukoze na bya bindi ujye umbwira ariko gihuze kuri seri akakomero karaguye ubu wahakaniye neza pe urashaka kubikora ngaho rero reba ndamutse nguteye indazaza akabimenya nakubwiye ngo ni ugutwika urugo rwose akarukongora none si yabibwirwa n'iki ko nabyo namubwira ntago ndi umwana rega ikindi kandi waba waramaze kunyimura hano ubundi se si ushaka akana wahite nkaka kubyariraho kugira ngo ujye kuzana uriya mwana ungana kuriya muri uru rugo koko akuze igihugu ko numva wahindutse cyane bimeze bite numva ibintu wabishyizemo imbaraga nyinshi ese ubwo wowe nta nubwo ubutinya ko nshobora no kugusugira ukababara bazaza sibo ko babibakoreye bigize bababara ntabwo bakiriho hari ikintu bigize baba cyangwa ubundi ababyeyi bacu baba batubyara amasugira ibyo ababyeyi bacu byo ntubizane ababyeyi bacu ntabwo bari bameze nk'abakobwa b'iki gihe basigaye bajya gushaka barabihaze urumva ababyeyi bacu barabitinyaga kuko byabaga ari amahano noneho twebwe ngewe aho mvuka bwite nakubwiye ngo umukobwa watwaraga bene izo nda bajyaga kumwohera ahantu hakuno ya bunumbe iyo ngiyo hejuru y'amashyuza zabukunze iyo ngiyo noneho urashaka kubigira ibintu by'imikino ubu rero urumva ari bwo yabutse kungira iyo nama n'ukuntu ariho wajyaga umbwira ukuntu byawe nari byiza makuru hagarara hamwe ushika mu mbangore si byo da karaka hano mwiriwe mwiriwe komisiyoni kurimo kunywepa bite ntabwo nari ngukwepye ariko cyokora reka nkubwire wowe naje gutekereza nsanga wowe nakakuze muri abateka mutwe originale nta soni hakubura nk'umuntu w'umugabo iyo dupanga diru kakuze akambesha ibizi ukaryumaho n'ugira ikintu umbwira warangiza umva nkubwiye komisiyoni buriya byarambabaje ubuse iyo ubuze aho umuntu w'umugabo ukaza twavugana gahunda zanjye nawe ko umuntu ashakaga ari makuta atari mwe nashakaga wari kubiki ariko se mabuja usibye ko n'ubundi wadufashe ariko amafaranga yo twari kuyagabura n'ubundi nomero washakaga twari kuyiguha arewe hanyuma asubire ko kayarya wenyine icya kabiri nari kubwira n'ikigo nimero mugiye kumparizo hejuru y'ubutekamutwe bwanyu none se n'ubu ntiduhuye ngaho noneho yampe urebe ko ntaziguha kandi ugahita uzihamagara zigacamo uvambwire komisiyoni njya guhereza amahirwe ya nyuma na nyuma n'undi nasaga n'uwabivuyemo ndagukubita inote y'ibihumbi bitanu bitarengaho n'igice na kimwe oya rwose nta kibazo yame kirenze umuhogo umwoyo uraminina icyo mpfa nawe rero ni ibigambo bitamesha ugira sikwajyaho ntabwo warezwe ubundi wararezwe cyangwa barakoroye enda ngaho mperezo reka ubugambo bwo butakiraguye nari ngize ngo yaracitse mbese kanziguhe andika 0 7 8 5 1 ndasanga atari zo ariko umara oya ahubwo akira ziyandikire ntabwo urumva naguha nomero zitari zo ziyandikire rwose
ahubwo reka nyine nigendera ariko rero buriya rero uzabigira ibanga ntuzavuga umuntu waguhaye iyo nomero erega buriya nago ubwo se makuta ntago ajya kunda umuntu mutangira nomero none reba rero yumvishe ngo ninge wazigwaye kandi none akumva ari n'umuntu kazi unatwite nkawe none ubwo surumva urumva namukira ugira gutajya birangira muri se makuta agira abantu benshi bambwira ko batwite oya da ntiganiriraga pe ntiganiriraga naho ubundi rwose ibantu mabuja n'uje ubona kazi uje unyibwirira pe uje unyibwirira nze ngakore kuko nje ntari biryanje ndi umwana mwiza rwose nta n'umuntu utabizi nta kibazo rwose Siyo kadafite telefone ame mbye ngiye kumubwira ra. Babona ari mu kazi bira naho gukarangira. Mwami mbabara rwose ubwiza ukuri. Umva mfite amatsiko nagushaka kubyumva. Bari ngiriye ngo nakirikare. Ushaka kwemera ko naraye ntaryamye. Kubera icyo ugaho. Kubera nyine kugira amatsiko ntegereje ibyo ngiye. Yego uri gusa. Ibyo gusa. Uzi ko ngiyewe reka nkubwize kuri uzi ko ngiyewe nubwo yaba ari ya nkuru ya indi ya hatari ya indi nyine ubusanga ari ubutumwa bugufi uzi ko ubwo butandaza ndeba ndasinzira nkatuza nkaza kongera nkajya kubureba ubutumwa bugufi gusa ushatse kuvuga iki ariko nokajyo kabye ushatse kumbwira yuko ubu mu basore bose muziranye n'abantu baba sponsor nyine bagenda bo nyine urabyumva nta muntu muri muri akuherereza ubutumwa bugufi ntabyo nzi pe none se nkubeshye Nuko binsobanurira ku message kagufi sinagake. Nubwire ko ari nyuma y'iminsi ibiri. Wagucira amarenga yamara ibinongo. Nyine ubutumwa bugufi ni ukuvuga nyine aka message nyine gatuya usanga nyine ka mobile money nyine gaturutse ku muntu wawe ariko yumva gashyitse nyine. Kumva ari amafaranga se nyine kuki muyita aka message kagufi mwagiye muyita message ndende cyangwa message ngari cyangwa message itungutse. Ibyo mbyo tubyorere mbwire iyo story yawe. Umva ahubwo mbanze kubaza. Jo ugiri banga. Byaterwa n'iryo banga iryari ryo. Ushobaza kumbitsa ibanga ngo ugiye kwica umuntu cyangwa ngo ugiye kumugambanira nkabigumana. Wapi? Okay. None ibanga, ibanga ryawe rikwerekeye. Urumva? Hahandi n'iryo banga urimenye ari wewe waba wimenye nda akaba ari wowe wishyize hanze. Ariko none ndumva wajuje siguse. Umva ndagira ngo ubwire ko ibyo bintu ntabwo ndi kubisobanukirwa. Ngiri ibyayo mabanga ntago mbizi. Tubuza ariko wisara wowe. Reka mfashe niri hasi nkusobanure neza. Nagize gutya nimugoroba ndifata njya guhaha utuntu kuri boutique y'iwanyu. Uzi ibyo nasanzeyo? Nasanzeyo mukuru wawe yarakaye yatumbye rwose ameze nka ryari ndazi ry'ijana umva ryari ndi ry'amavuta ariko arakaye koko. Ndamaze se warakajwe n'iki? Barambwira ati sha tibyihorere ndeka buranyira gahinda nyiragahinda gakenyerera. Ndamugasubushatse kuvuga iki nyine nsobanurira byagenze bite usuko ntiyambwiye yambwiye ati muvandi ati niba hari ikigeragezo mfite ni ikigeragezo cy'umugabo wanjye geza aho utambwira ko ari makuta mwari mwataramiye muri kuvuga gutyo kundi none se uziko mukuru wawe wagira abagabo bangahe niba atari uwo uratekereza ko ari uwundi wowe ibyo nibyo rero wamamagarira unza kumbwira buno bucapati bwawe n'ubwayi bwawe ego urakoze geza aho ngaho numvise Ubu niwe ngenda ndara nasinziriye nje kumva ubwo bugamba bwawe. Ego. Akuseka mubwire igiho. Reka ibintu batavuga umbabarire bitaza ibintu bavuga bitaza guhura n'ibyo ndimo kubona. Byambabaza uramutse urimo gushaka kujyana umugabo w'abandi kandi ubizi neza ko ari icyaha. Mwami ndakwiyama. Ubundi ndakugize umujyanama wa famiye yacu. Ibintu bibera muri famiye yacu biba bikureba. Iki? Ibintu bibera muri famiye yacu birakureba nicyo kintu ndi kukubaza. Ushinzwe iki? Sobanurira nagaruye ndi kubaza. Ubundi se ko mu mategeko y'Imana handitse ngo ni icyaha kwifuza umugore wundi. Hari aho wabonye handitse ngo ni icyaha kwifuza umugabo wundi. Mwami, n'undi munsi ujye ureba ikureba itakureba urebe hasi. Uri kunyumva? Mbega rwego ibintu biriho. Ibaze kugira ibyago ukavukana n'uyu mukobwa umeze nk'uyu byambabaza mbega azaza umbabaje we uba ari gushaka kurwanira na mukuru w'umugabo koko sha birambabaje niko turishyura ngahe ndagusoma vuno muhete igihe waherewe wari waraburiye ubundi iri kugera hano inyota yari iherereye
kora ngo kabone. Naho bundi mabuja. Buriya rwose pe urabezi ko nanjye ndi umwana mwiza no mu buzima busanzwe. Ariko buriya rero ntukandebe kuriya. Ehe, nje nagiye nkora akazi gakomeye kandi ahantu hakomeye muri leta. Buriya uri kubipinga. Ni impamo y'Imana buriya njye nanga no kubivuga kugira ngo abantu bamwe na bamwe batazajya bantinya. Ariko reka manze nkubaze komisiyoneri. Ubundi abakomisiyoneri mufana iki no kwiyemera? Umuntu nkawe ngo wakoze muri leta n'icyo gofero bihindukiye birebe inyuma, wangiza ukaba umukomisiyoneri nkawe wa feke noneho urangira abantu kuri 2023. Tandi ubuse noneho ushatse kuvuga ko na nomero nagupangiye zitaciye mu bizahiri kuyi kwazi mase zazanacamo awazi imbere na nobu se warazamagaye zanga gucamo zihamagare uburetse iri wetsinye etse nzihamagare ko nange mpibereye etse nzihamagare numba ibindi uri bumbwe ariko mana yanjye oya kanzi hamaga aba bashaka kongura amandi mafaranga oya tsena nashyiro parireri uhumve ko idacamo ikaje agira abashamo nawe zidacamo singizo singaho nawe noneho nawe zihamagare noneho uhumve tuza umuntu ufite noneho ikiraka ufite diru kuburyo no nicamo umva nzakugurira ubundi ruka gusinda muhe mwaka oya mukirezi gira ariko ahubwo kiraka nzakuguha nuramo kugikoze neza uzasinda ku buryo bizagera mu gitondo umva nkubwire ni kiraka bwoko kese n'icika se wowe cyose wavuze gusa ndashaka kugenda umenyere karaka guri kabana na makuta barasezeranye bakoze ukwe bagiye mu rukiko byagenze gute ayo makuru yamenyera uzanwe do sikugiranga Nabo rajya ngo nkubwire mu ndirimbo zimwe na zimwe twabaririmbiye mu bukwe bwabo. Eh. Ushatse kuvuga se ko bakoze ubukwe? Ha ubukwe barabukoze ahubwo bagiye no gusinya mu. Eh goko. Bara ibyo byose barabikoze ahubwo umva sha. Nzanire izinde byiraho ngaho nimwere sha. Ariko ubundi ubigize umuntu utume inzoga ngaho niho tanga komande ibyo tumwe. Oh nese ko warumbwiye ko ari ikiraka amakuru nkabanyaguhaye ntavuye ahangaha ibyo warukeneye byose ukabubimenye none se ubundi ntiwari kuzampemba muri ako kazi nari kuzajyamo none nta gihe bitwaye izo byeri zije nka zimwe hari niba guhugabanya amakanya yawe ndakunze mana nyagasa babwire baguhe umva epima komi baba komi yabaye salamu alaykum dore cyane komi Ubaye mabuja. None se. Niko irukanga none ahanga byikuzana imodoka. Ihute vuba vuba. Imodoka. Ahubwo se komi. Uyu nguyu ntago ari wa mufite amaza kodeshwa kuryanga. Nyine ni niwe. Niwe aho ariko umva numvishe ko nta n'umugabo afite wabo by'umukema wahita ufatiraho. Ati cucu. Irukanga ujye kuzana imodoka akivago ndu. Urumva ibyo nkubwira ari kuri huriye hehe. Yeye yeye. Urumva rero kankubwiza kuri kako urumva kuva kera wari inshuti yanjye ndi urumva rero ntago wabura kumbwira nyine ibintu byose ngukeneye ariko se mwamine we reba igihe kimase tumaze tudahura sibyo numeruka n'umukozi wo kwa migambi ngaho nayo bazashize imyaka ine ubwo urumva ubyo twabonaga turi abaturanye ariko twabana n'ubungu kuse kako none urumva ikintu cyahindutse ari igiki ntacyahindutse ibintu biracyari bya bindi twakomeza nyine tukaba inshuti Nini cyahindutse reba nkungu ubu narakuze mba mukuru urumva ikindi kandi naranabyibushye kandi ikindi nundeba kunguko nkungu ubundi nkunda umunyeshuri nk'abandi bose yewe ndagushinyitse umva nkubwire ubu niyo niwe rero urumbwiye ngo narayarangije nagiye no ku kazi nibwo byari kumvikana ariko none reka ngukurira inzira ku murimo umva ibintu byawe byo kwiga n'ibikindi biki umva zaza nta kintu bimurebaho nta nubwo binamufasheho nta nubwo ashaka no kubyumva mu matwi ye noneho urumva inama nakugira icara wiyakire wige kwiyakira urebe ukuntu uzabigenza igihe azaba yabikubwiye visa vigurika murebana
kuko nizo ndoto rwose nanubwo azifite zo kwanguriga nise mwami yarabibabwiye koko yarabitubwiye urumva nyene ha makuru noneho oke nibushaka unyene ha makuru nawe ushaka kumva nawe uzaba nzumpamagare umbwire ibyo nagusabye byose bindi Makuta Makuta, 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 Makuta.